Ndabasuje cyane inshuti bakunzi ba Mukakarangwa TV. Amahoro Imana itanga nabane namwe. Rero murabona background zacu ni urutare, twagiye ahantu mu karere ka Ruhango, ahantu bakunda kwita yes, muri Banguka Ngutabare. So rero abantu wenda bakubonye bwa mbere, umuntu ubonye iyi video atarakuzi, ninde turi kuvugana? Ni Mukakarangwa Devota. Aha, yes, Mukakarangwa Devota, turagusubije cyane. Watangira unasuhuza abadukurikiye. Shalom shalom, turabashuhuje abadukurikiye, inshuti zacu turabakunda, namwe muradukunda. Tunejejwe n'Imana ko twongeye kuganira namwe, cyangwa se twongeye gukora namwe ikiganiro. Aha turi ni ahantu hatunejeje, niyo mpamvu twifuje kuhakorera ikiganiro kugira ngo namwe abashe kubafasha. Imana ibahe umugisha. Ni igiki wasangiza abadukurikiye ufashirijwe muri iri teraniro? Ni ubuhe buhanuzi ufite aka kanya? Jewe mfashijwe n'ijambo tugiye gusanga muri Yobu ibice 34, turasoma ku murongo wa 4. Haravuga ngo ngiye kugusubiza wowe na bagenzi bawe. Amen. Amen. Abantu bafite ibyifuzo baburiye igisubizo, nanjye ndimo. Abantu bamaze igihe basenga by'ukuri, abantu bavuganye n'Imana by'ukuri, abantu bamaze iminsi bayitegereje by'ukuri, abantu bamaze iminsi bayishakisha by'ukuri, nzanye ijambo ryo kubabwira rivuga ngo ngiye kugusubiza we na bagenzi bawe. Umuntu wese yakire ihumure ry'uko Imana ije kumusubiza muri uyu mwanya. Amen. Waba urwariye mu bitaro maze igihe utegereje Imana, akira ihumure ry'uko Imana ije kugusubiza ugataha cyane. Waba wari ufite ibintu bikuremereye, akira ihumure ry'uko Imana ibigutoye. Hari umutwaro umaranye igihe kinini, ariko Imana ivuganye nawe uyu mwanya ngije kugusubiza, yongera yibuke na bagenzi bawe. Imana ishira. Haleluya. Abantu turi kumwe, abantu bankurikiye, iri jambo niribafashe kandi iri jambo ribakomeze, kandi uko wizeye Imana nikigusanga, uko uyizeye nikiza. Haleluya. Nuyizera mu ntege nkeya nikizaza, ariko nuyizera ko ari Imana ikora ako kanya, irakora ako kanya. Iri jambo kiryumva akira gusubizwa kw'Imana, akira ibitangaza, akira gukora kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Reka nangize ndirimba igice kimwe cy'umuririmbyi nkunda cyo kuvuga ngo haleluya. Amen. Nicyo gushima. Haleluya. Kuko Imana yadushubije. Haleluya. Imana ishimwe. Uherereye hose ushimira Imana yuko umaze igihe usenga, ariko ikaba Imana iguhaye igisubizo. Amen. Tuje mu nzu yawe tuzanye ibitambo by'ishimwe, twibutse indahiro warahiye ba sogokuru, kuducungura udukura mu burekwa, wadushakiye inzira, inyanja itubera nk'ubutaka, ubwawe watumye twambukisha uruzi ibirenge. Twaryaga ibiryo biva mu ijuru, tukanywa amazi yo mu gitare, icyo gitare cyari Kristo. Icyo gitare cyari Kristo. Imyenda yacu ntabwo yadusaziragaho, nta nubwo yacuyaga,
n'inkweto zo mu birenge byacu nazo nuko wadukijije abanzi mu nzira, wadukijije abanzi mu nzira, wadukijije abanzi mu nzira, wadukijije abanzi mu nzira. Wow, Imana ibaha umugisha cyane abantu badukurikiye kandi muheranwe umugisha hamwe natwe. Ndabizi ko ahantu uri wowe ufunguye iyi video ishobora kugukorera ibintu bikomeye. Rero niyo mpamvu Mukakarangwa agiye kubasengera, agiye kugusengera. Izera ikibazo ufite, akuko ubutaka ahagazeho, ubundi hari ibintu twizera kandi mujye mubyemera. Hari n'ahantu h'ubutaka butagatifu, ahantu ahagaze aya masaha ibintu agiye kugusengera birakubaho. Muhanuzi w'Imana wadusengera. Murakoze cyane. Data mu izina rya Yesu Kristo, Amen. Imana y'amahoro, Imana y'ibyiringiro, Imana idukunda, Imana yabanye natwe. Hallelujah. Ubu butaka duhagazeho turagushimiye kuko watugejeje hano amahoro. Hanyuma twibutsa abantu bose badukurikiye n'abafite ikibazo bakwizeye, kuko watubwiye ngo uje kudusubiza twebwe ubwacu n'abagenzi bacu. Dusengeye umuntu wese ugukeneye akubona aya masaha. Uyu muntu atagifungura iyi video yumva ihumure, yakire gukora kwawe, yakire igitangaza, yakire imbaraga, yakire ubutabazi. Akubonesha amaso yawe. Turasenze kugira ngo gukora kwawe kuboneke kandi ubwami bwawe buze butindane n'umuntu wese ugutegereje. Nuko imyenda utagudusaziraho n'inkweto ntizicuye, nawe ntabwo ujya ucuya, ntabwo ujya uhinduka. Ijambo wavuze urarisohoza. Gobere maso umuntu wese udukurikiye kandi natwe tugukeneye tukubone mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen.